Nyuma gutsinda n'amajwi 98 n'ibice 79%, hasigaye amasaha make gusa ngo Perezida watowe nyakubahwa Paul Kagame arahire kuyobora u Rwanda muri manda ya gatatu y'imyaka 7. Inzego zitandukanye ziravuga ko imyiteguro yo kwakira ibirori yarayigeze ku musozo wayo kuri uwa kane. Nkuko mubona rero hano kuri Stade Amahoro I Remera mu mujyi wa Kigali, imyiteguro irarimbanyije. Inzego zitandukanye zikomeje kwitegura umunsi w'indahiro ya Perezida wa Repubulika watowe, umuhango uzitabirwa n'abanyarwanda basanzwe ndetse n'abandi banyacyubahiro yaba hano imbere mu gihugu ndetse n'inshuti z'u Rwanda hirya no hino ku mugabane wa Afrika. Abakuru b'ibihugu babarirwa hagati ya 15 na 20 nibo bemeje ko bazitabira ibi birori, aho bamwe bamaze kuhagera. Kurahira kwa nyakubahwa Paul Kagame bifatwa na benshi nk'igihe kidasanzwe cyo kwerekana no kuratira amahanga ubudasa bw'u Rwanda binyuze muri serivisi zinoze ndetse n'urugwiro mu kubakira. Mu rwego rw'amahoteli, ibi ni ibihe byiza kandi bishimishije cyane. Natwe dufite inshingano zo kugira ngo ibi bihe byo kwakira abashyitsi benshi bigende neza, cyane cyane muri serivisi duha abatugana, haba mu mutekano, haba muri serivisi duha abashyitsi baje bagana amahoteli, kubaha ibisabwa byose bigakorwa neza, mbese bigakorwa mu buryo bunoze. Akantu k'akarusho ni ibyo basanzwe batwigisha bya customer care, nicyo dushishikariza cyane abanyamuryango bacu, kwakirana urugwiro abashyitsi baje batugana. Twe tubona abashyitsi benshi cyane baza bagana kureba u Rwanda uko ruhagaze rumeze, hanyuma rero natwe tukabigiramo inyungu nyinshi cyane kuko twe tubasha kubona abashyitsi benshi, hanyuma tukabasha kwiteza imbere batugurira cyangwa basha kuza batubaza uko ibintu bimeze, twabasha kubona amafaranga muri izo profit, tubonamo profit nyinshi cyane nyine. Bamwe mu baturage b'umujyi wa Kigali bavuga ko imyaka 7 igiye gutangira ifite byinshi isobanuye ku cyizere cy'iterambere ry'igihugu. Ifite icyizere deja, dufite inararibonye y'igihe cyashize, indi myaka yatuyoboyemo yagaragaje ibyo yakoze. Turabishima, bituma bamuhinduza n'itegeko, we yaranavugaga ngo nta kubwanje ndumva ntajyamo, ariko ubwo ni mundu ushinga ingufu muzansobanurira impamvu mushaka ko nsubiramo. Barabimusobanurira baramutsinda, bamutsinze aremera ajyamo, arishimiwe, arashyigikiwe, kandi ku mpamvu zigaragara, atari bya bindi byo kuvuga gusa ngo wenda ushyigikiye umuntu bigiye ku murongo, ariko ashyigikiwe ku mpamvu zigaragara. Uyu muhanda muhagazemo ntago muzi igihe gishize atarajyaho uko wari umeze, ayo mazu ntago yari ahari, n'ibindi bitandukanye. Kuriya Paul Kagame bamutoye, numva ko nyine azaba ari kurahira yemeza ko inshingano bamba baramutoreye azazubahiriza neza, nko kuyobora u Rwanda neza, agafata igihugu cye neza, ndetse akayobora n'abaturage mu mahoro. Kuba yariyamamaje yakemeza amakandida batatu akaza kuba uwa mbere ku isonga n'amanota ahagarariye abandi menshi cyane, byadushimishije cyane, ni ibintu byiza cyane. Ntakomeza ruyobore rero kuko arashoboye, Imana izamuha umugisha. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere Busabizwa Parfait avuga ko mu rwego rwo kwizihiza uyu munsi mukuru ku Banyarwanda hateguwe n'igitaramo kidasanzwe kuri Petit Stade Remera kizitabirwa n'ibyamamare muri muzika nyarwanda, aho kwinjira bizaba ari ubuntu. Abaturage bacu b'umujyi wa Kigali batoye neza, byagenze neza byose. Igihe rero cyari kigeze yuko nyuma y'umuhango kwa gatanu nimugoroba abaturage bacu bose abazabishobora baza bagatarama, tugataramana n'abacuranzi batandukanye dufite. Umujyi wa Kigali ni umujyi urangwamo umutekano, isuku. Icyo twabasaba rero ni gukomeza mu byishimo ariko mu mutekano no mu isuku. Twasabye ibigo bitandukanye bigurisha ibinyobwa kuzaza, ndetse n'ibindi bizagurisha ibyo bashobora gufungura bizaba bihari. Twasabye ndetse yuko ibiciro byaba biri hasi cyane kugira ngo bibafashe. Nyuma yo kurahira kwa Perezida wa Repubulika watowe nyakubahwa Paul Kagame, Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda nk'uko ryatowe muri 2003 rikavugururwa muri 2015 riteganya ko afite igihe cy'iminsi 15
ngo abe yashyizeho ministre w'intebe. Iyi minsi igakurikiranwa n'indi minsi 15 yo gushyiraho abandi bantu bagize guverinoma. Edisabiti, Televiziyo Rwanda, I Kigali.